urumu ufite umwuka wera ubu uri umushoramari ukomeye mureke mbabwire ushobora kubaho nta nijana ufite ariko ufite umwuka wera ubu uri umushoramari uteye ubwoba umwuka wera yambereye umuhuza n'Imana uyu mwuka wera yameneye ku mabanga kandi yangiriye inama uyu mwuka wera niwe wanyine ndabashohoje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti amahoro y'Imana nabe muri mwe turabakunda cyane rero tubanje gushima Imana muri iki gitondo ko yakoye dutegura ibyo kurya by'umwuka ibi biryo biba byateguwe n'Imana kandi Imana igitumenyera ibintu byose bishobora kuduhembura bikatugirira n'umumaro rero Imana niyo gushima ndabashimiye cyane rero inshuti zanjye mu nkurikirana kuri Mama Charlene official ndabashuhuje cyane mu izina rya Yesu narabibonye ko munshyigikiye kandi narabibonye n'ukuri kose ukuntu mugenda munyandikira muntera kuraje mumpumuriza munkomeza mumfasha mumpa inama n'ibitekerezo byose narabyitegereje ndabireba hanyuma rwose nanjye ndabahobeye mu izina rya Yesu kandi nanjye ndabakunda ndetse n'Imana irabakunda nk'uko rero tumaze iminsi twarababwiye yuko mugomba kuzajya mwakira ibintu bigiye bitandukanye twari twateguye ijambo ry'Imana ubushize twaganiriye ku mbaraga z'umwuka wera hanyuma uyu munsi tugiye kuganira ku mumaro wo kugira umwuka wera uyu mwanya tugiye kuvuga ku mumaro wo kugira umwuka wera ukawugira ku giti cyawe ariko nimureke tubanze dushimira Imana nimbabwira ngo dushime Imana ujye ubikurura cyane ubyumve ntago ari iby'imihango ntanubwo ari iby'imigenzo ubwo ujye ubikurura uzajya usanga ari byo kuri uyu munsi hari ibyago byabaye ku bandi no muri iri joro ryatambutse hari ibyabaye utapfuye yapfushije kuba utapfuye ntunapfushe nubishimira Imana kuko iyo umuntu agihumeka abagifite amahirwe y'iterambere rirambye muri aya masaha yatambutse kugeza ayanga yaturimo harimo abantu benshi bagiye muri gereza cyangwa bahuye n'ababo bajyanywe muri gereza bishatse kuvuga ngo ibyago biba ku bandi nawe byakubaho uriya muryango wa gereza nta muntu ufite ubunini ku buryo nawe atawukwirwamo kandi buryo uriya mwobo wa rusoro no njya mbibabwira ngo nta muntu niyo uri munini bagucukurira uhwanye n'uwawe n'ukuri kuba abantu bapfuye ukaba urihumeka nubishimira Imana kuko Imana ifite ikintu yagusigiye kandi nta na rimwe Imana igisigira abantu ku ruhu mu ruhone twe tuwitera ibintu Imana yateguye kuri twebwe n'ibyiza si bibi kurwara no kurwaza burya nawe byakubaho ibyago n'amakuba byinshi cyane byabayeho burya nawe byari kukugeraho hanyuma dushimira Imana yatubambiye amahema ikaba yabanye natwe kandi nongere mbabwire ngo uwapfuye ntago ari icyaha yakoze cyane ko wasigaye atari ubwiza yari afite ahubwo Imana ikora ikishatse kubahumeka Imana yihesha icyubahiro n'abapfuye byose birayubahisha ibintu byose byubahisha Imana ibyiza n'ibibi birayubahisha iyo ukize n'iyo ukennye ibintu byose ubuzima bwose bwubahisha Imana kandi burya abantu ku isi bameze nk'indabo Imana yateguye abeza n'ababi abarebare n'abagufi abakijijwe n'abadakijijwe n'ukuri muri make ibintu byose bifite icyo bivuze kandi burya ni byiza rero mureke tuyishime nuyishime kuko iri jambo uri bwumve n'ahandi uri bwumvira ijambo ry'Imana ushobora kuva mu bupfu ukaba mu buzima ushobora kuva kurukaza hafi ushobora kuba warazimye ariko kongera ukaka ushobora kongera kugira ibyiringiro kubera ko ijambo ry'Imana ntago rijya agenda ubusa turagushimye mwami Imana yacu tugushimiye kugira neza kwawe tugushimiye ko waturinze ukaduha igihe utondo cy'umugisha kandi cy'umumaro ukiduhanyemo n'ijambo ry'ukuri kandi ry'ubugingo haga icyubahiro dushimiye uburinzi bwawe kandi tugushimiye ko n'ijisho ryawe ritatuvaho waturindiye igihugu waturindiye imiryango uturindira itorero uraturinda ku giti cyacu n'ubihererwa icyubahiro mwami niyo mpamva akakanya nkwinginze ngo ushyigikire muri uyu murimo wampamagariye gukora njyewe ndasama mbakanwa kawe hanyuma uvugire muri njye ibyo ushaka bibeho ibyo ukeneye nibibaho mwami icyo umutima wawe wifuza ukigeze ku bantu bawe ntihagaragare njye ahubwo hagaragare wowe kuko ari ufite icyo wamarira ubwoko bwawe ndagushimye ko dushyigikiye kandi ndagushimye ko banteze amatwi bose uri bubagurire kumva no kumvira mu izina rya Yesu amena hanyuma ndashaka yuko tuganira ijambo ry'Imana turavuga ku mumaro wo kugira umwuka wera hari umwuka wera ariko hakagira n'umumaro wo kuwugira ukagira umwuka wera
ukagira umwuka wera we ku giti cyawe. Hanyuma turebe ijambo ry'Imana muri Yohana, ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana. Turareba mu bice 16, turebe ku murongo wa 13, turebe mu izina rya Yesu. Uwo mwuka w'ukuri naza azabayobora mu kuri kose, kuko atazavuga kubwe, ahubwo ibyo azumva nibyo azavuga, kandi azababwira ibyenda kubaho. Uwo azanyubahiriza kuko azenda ku bya data akabibabwira. Ibyo data afite byose ni ibyanjye, nicyo gituma mvuga nti azenda ku bya data bibabwire. Hasigaye igihe gito ntimumbone, maze hazabaho ikindi gihe gito maze mukambona. Ariko dore ahantu ushaka ngo uwo mwuka w'ukuri naza azabayobora mu kuri kose. Reka mbabwire n'iri jambo nashakaga, uwo mwuka w'ukuri naza azabayobora mu kuri kose kuko atazavuga kubwe. N'iri jambo ushaka ko tuvugaho, uwo mwuka naza azabayobora mu kuri kose kuko atazavuga kubwe. Twavuze umumaro w'umwuka wera, tuvuga ubushobozi umwuka ugira, twabivuzeho muri make. Ariko noneho uyu munsi ndashaka tuganire n'uwuhe mumaro wo kwigirira umwuka wera ku giti cyawe. Umumaro wo kugira umwuka wera ukawibikira, ukawugira ku giti cyawe, ukaba muri wowe, ugakorera muri wowe, ukagendera muri wowe. Ese ni ukubera iki tugomba kugira, ugomba kuwutunga? Umukristo wese, umugenzi ujya mu ijuru, umuntu ushaka kuzabonekana na Kristo agomba kugira uyu mwuka wera. Ikintu kibabaje ni uko abantu mugira imbaraga zo gushaka ibintu byose, ariko imbaraga zo gushaka umwuka wera mwarazibuze. Abantu bagira imbaraga zo gushaka amafaranga, mugira imbaraga zo gushaka ibyubahiro, mugira imbaraga zo gushaka ubwiza, mugira imbaraga zo gushaka ibibatunga, mugira imbaraga zo gushakira abana banyu, mugira imbaraga zo gushakira akazi kanyu, mugira imbaraga zo gushaka iby'ubu buzima, mugira imbaraga zo gushaka iterambere. Izo mbaraga murazigira mukaryama ntimusinzire, mugashyiramo imbaraga n'ubwenge n'ubushake n'ubushobozi kugira ngo mugere ku kintu runaka. Ariko gushaka umwuka wera ntimubishyiramo imbaraga. Kandi nimba hari ibintu bizagufasha kubana n'Imana, bikazagufasha kuba hano mu isi, bikazagufasha no kujya mu ijuru, bikazagufasha no mu rugendo rujya mu ijuru, ntugire ikibazo, ni ugutunga umwuka wera wawe. Noneho hari abantu mugendera ku bandi, ukumva yuko abantu bazajya bagufasha, bazagufasha gusenga, bakwingingira Imana nka kumwe mwirirwa muvuga, rwose bakwingingira Imana, baguhendahendera Imana. Ariko nagira ngo nkutangarize ko hari ibintu abantu batazabasha kugufasha, abo bakozi b'Imana. Hari ibintu bazabasha ariko hari n'ibyo batazabasha. Hari ibintu ugomba kwikorera wowe ku giti cyawe, hari umwuka ugomba gutunga ku giti cyawe. Reka nkubwire, niba nagufasha gusenga, nta muntu uzagufasha gusenga mu bihe byawe byose. Niba gufasha no gusenga, ntabwo bazagufasha gukizwa. Umuntu ushobora kumubwira uti ndi ku rugamba ngwino ufashe dusenge, azagufasha ijoro rimwe, azagufasha amajoro abiri, ariko nta muntu uzagufasha ukwezi, nta muntu uzagufasha icyumweru. Ari iwawe, umutima we uri kuri wowe, ntago bishoboka. Hari ibintu batazagufasha. Nta muntu uzagufasha gukizwa, nta muntu uzagufasha kwera imbuto, nta muntu uzagufasha gukorera Imana. Niyo mpamvu ukwiye gutunga umwuka wawe wera ku giti cyawe. Aba bakozi b'Imana, umukozi w'Imana azakwigisha, nudasobanukirwa n'ijambo arigusobanurire, agufashe muri bimwe. Ariko nagira ngo nkubwiye ngo uruhare runini ruri iwawe. Ikintu gikomeye, nta muntu uzagufasha gukizwa, nta uzagufasha gukiranuka, ntago bazabigufasha, nta n'uzagufasha kwera imbuto, nta n'uzagufasha kujya mu ijuru, nta n'uzakugirayo. Nta muntu uzagufasha kujya mu ijuru, nta n'uzakugirayo, nta muntu uzaguhuza n'Imana. Uruhare runini ni wowe urufite. Niyo mpamvu wikizera umwuka ukorera mu bandi, cyane ko utanamenye iyo babikuye n'iyo babiraruje. Ugomba kwizera umwuka ugukoreramo wowe, ugomba gushaka umwuka wera ukaba muri wowe. Kandi ikintu gikomeye ni uko nta muntu uzakugira mu ijuru, nta muntu ugira yundi. Iyo umuntu afite umwuka wera,
hari ibintu biba bitamureba nk'ubu nge hari ibintu bitandeba hari ibintu njya mbona bihangayikishije abantu nge hari ibintu bitandeba kubera yuko uwo mwuka wari muri nge iyo umuntu afite umwuka wera hari ibintu biba bitamureba burya hari ibintu bitatureba iyo ufite umwuka wera hari ibintu biba bitakureba ubu nge wese ntabwo nshobora kugira ikibazo ngo nabuzungira inama ndakura hungira inama ibi bintu ndi bubigenze gute ibi bintu ndabyitwaramo gute aha hantu ndahaca gute ese ubukomeye n'iki kibazo mbigenze gute iyo ufite umwuka wera hari ibintu biba bitakureba kubera iki iyo ugize ikibazo uwo mwuka kuyobora mukuri kose dusomye ijambo hano mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana amagambo meza Yesu yavuze aravuga ngo uwo nguwo azabayobora mukuri kose mureke mbabwire habaho ukuri hakabaho n'ukuri kose abantu benshi ntibagira ukuri n'abafite ukuri ntago bafite ukuri kose kuko ukuri kose tuguhabwa no kugiriza imbaraga z'umwuka wera hari igihe mujya muvuga ngo twiremeye gukiranuka hari igihe mujya mutubwira bitewe mwumva amagambo barenze kuko nta mwuka wera hanyuma mukavuga ngo twihembiye gukiranuka kuko uwo mwuka naza azabayobora mukuri kose uyu ni umwuka uyobora kandi akakuyobora mukuri kose uyu mwuka ayobora abantu mukuri kose niyo mpamvu hari ibintu bibarenga mukavuga ngo ibyo ni ugukabya ntabwo ari ugukabya ahubwo nuko tuba twayobowe n'umwuka mukuri kose uyu mwuka ukuyobora mukuri kose umwuka wera uyobora mukuri kose niko Yesu yavuze yaravuze ngo uwo mwuka naza azabayobora mukuri kose kandi ngo azajya yenda ku bya data hanyuma ababwire ngo kuko utazajya uvuga kubgawo ubundi habaho kuri ariko hakabaho no kuri kose nkuko narindi kubabwira hari abantu benshi bumva twigisha ibintu cyangwa tuvuga ngo mujye mwitwara gutya hanyuma bakumva ko ari bikabyo cyangwa bakumva yuko ari ukwihimbira gukiranuka ntago ari ko kwihimbira gukiranuka ahubwo iyo ufite umwuka wera hari ibintu umenya mu kuri kose habaho kuri ariko hakabaho no kuri kose ukuri kudaciye ku ruhande ukuri kuzuye ukuri rero kuravuna ukuri kuragora no kuba mukuri kuzuye biraremera njye mbwira abantu ngo kuba ukuri ukuri kuryana nkaka iyo ubwije umuntu ukuri kandi agira ikinyoma ukuri kuryana nka kanseri yenda kwica umuntu ariko Yesu yaravuze ngo uwo mwuka naza azabigisha mukuri kose niyo mpamvu rero hari ibintu byinshi mubaza ubu se ibi ni ibyaha byanditseho muri Bibiliya uyu mwuka azabigisha mukuri kose iyo ufite umwuka wera ubaho mu buzima bwo mukuri kose narindi kubabwira ngo ugomba kugira umwuka wera wowe ku giti cyawe kuko mwiringira amasengesho y'abantu mukiringira inyigisho z'abantu mukiringira impuguro zabo ariko nagira ngo mbabwire ngo ababigisha hari igihe bashirirwa hari n'igihe bagwa bakabivamo hari igihe badohoka hari igihe bazima bakaga ariko iyo wifitiye ukuri kose k'uwo mwuka uri muri wawe ubasha gukontorora n'ibyo wigishwa ubasha no gukontorora n'inama n'impuguro ubwirwa ikindi umuntu naho yakwigisha ijambo ry'Imana ntabwo azagufasha kukwigisha ijambo ry'Imana ariko ntazagufasha kurihagararamo umuntu nana gusengera ariko ntago azagufasha kurwana urugamba niyo mpamvu kwe kugira uyu mwuka wera ukaba muri wowe kugira ngo wuzuze kubaho mu buzima bw'ukuri kose abantu ntago mugira ishyaka ryo gushaka umwuka wera kandi umwuka wera ni ngombwa kuwugira wowe ku giti cyawe ni ngombwa ko ugira umwuka wera kuko nutagira umwuka wera ntago uzabaho mu buzima bw'ukuri kose icyo kurushaho kubaho mu kuri ariko ntubeho mu kuri kose ahangaha mbabwira ngo abantu mwiringira abakozi b'Imana ariko ntago ari byo ko ubaho mu buzima bwo kubiringira kuko umukozi w'Imana afite aho akugeza kandi ahandi ukirwariza ndabizi neza ko mu ntambara wagize nta wigeze gufasha kuzirwana no mu muruho ufite nta wujya gufasha kuruha ashobora kuguhumuriza ashobora kugusengera nabwo bitari mu buri munsi ariko nta uzagufasha kuruha nta uzagufasha kurira nta uzagufasha kubabara nta uzagufasha mbese hari ibintu biba ari ibyawe ku giti cyawe iyo umutwe ukuriye naho umuntu yagukunda gute ntabwo ashobora kugabanya kumubabara ngo nawe aribwe iyi nzara iri kukurya ni wowe buryo ubushonje nta muntu wagukunda ngo umugabanyirizeho ku nzara ufite iyo haza abasaze iyo ushonje wowe ubushonje byose ni hahandi hanyuma birakwiye kugira umwuka wera wawe birakwiye kugira umwuka wera
uba muri wowe, ukorera muri wowe, ugendera muri wowe, uvugira muri wowe, birakwiriye. Ni ngombwa ndetse ni itegeko, kuko hari ibintu utashobora. Ego, umuntu aragufasha ariko akagera aho agarukira, ariko uyu mwuka azagufasha mu kuri kose. Iyo abantu baje kuduhumuriza mu bibazo, ihangane, komera, tuzagusengera, humura, nibyo byonyine. Ariko iyo ari ikigeragezo cyo kujya muri gereza, nta wakubwira ati mbabarira ngo werekeze tujyaneyo, kiba ari icya uragenda ugafungwa wenyine. Yari ikigeragezo cyo kuburara, nta wakubwira kuzana kunzara nkwakire, urasonza wakarara yariyo kandi anahazi. Gira umwuka wera wawe, nta muntu uzagufasha gukizwa, nta uzagufasha gukiranuka. Hari ibintu batakira abandi, hari n'ibintu badafasha abandi. Ntabwo bazagufasha kujya mu ijuru, ntabwo bazagufasha kurwana urugamba, ruzaba urwawe ku giti cyawe, wowe n'uwo mwuka wera. Yesu avuga amagambo meza, aravuga ngo uwo naza azabigisha mu kuri kose, ngo kuko atazavuga kubwe, azababwirijwe na Data. Arangije avuga irindi jambo ngo uwo mwuka azenda ku bya Data, hanyuma ababwire azajya yenda ku bya Data. Bifite umumaro wo kugira umwuka wera ku giti cyawe ukawugira. Reka mbabwire, niyo umuntu yibwiye ngo aje kugufasha urugamba, ntashobora kurwana imbere, ajya inyuma. Niyo umuntu agufashije urugamba, ntago ajya imbere, ajya inyuma. Ashobora kukujya inyuma akaguha ikiro cy'umuceri ukarya umunsi umwe, ashobora kukujya inyuma akakugurira uw'ibyumweru bibiri, ariko ntabwo ashobora kujya imbere ngo aguhuza rya mu buzima bwawe bwose. Ukwiye kugira umwuka wawe wera. Niyo umuntu aje, abantu ari abantu beza, umuntu aragukunda akakugirira impuhwe, ariko hari aho batarenga. Hari igihe umuntu akubwira ati njyewe ndashaka yuko nkuba hafi, nkakumara agahinda. Ariko burya ni ukuri kose, usibye uyu mwuka wera uzatwigisha mu kuri kose, ushobora no kutumara agahinda, kuko uyu mwuka we abikora byose. Ni ukuri kose kuzuye arakugira, ariko nta muntu wagufasha agahinda, nta n'umuntu wakakwakiraho. Yego, Imana ibaha umwuka wera. Iyo ufite rero umwuka wera ku giti cyawe, hari ibintu biba bitakureba, hari ibintu bigora abantu ariko wowe ntibikugore. Ntimubona? Tujya tuvuga ko kujya mu ijuru bigoye, no gukiranuka biragoye, no gukizwa biragoye, no gukora Imana biragoye. Ariko iyo ufite uyu mwuka wera, ibyo bigoye ni umwuka ubyikorera. Urugero kugira ngo byumve, iyo ufite ibintu bigoye, ibyo bigoye koko bavuga ni ukuri kuzuye, ndetse uri n'umunyamubiri wavuga uti reka shwi, reka wenda nzajya ikuzimu, ibi sinabivamo. Hari n'umuntu uvuga uti izanjyane mu ijuru nibishaka, nitabishaka nta kundi, kuko bona tabishobora. Ariko ibyo utabasha gushyigura, ibyo utabasha kubamo, umwuka wera wabigushoboza. Iyo ufite umwuka wera uba umeze nk'umuntu, urugero ufite wikoreye nka toni, reka mvuge wenda ngo toni 50, ariko ukabona nkari ifite imodoka, warangiza ugafata bimwe wari wikoreye ukabishyira mu modoka, hanyuma nawe ubwawe ukajya mu imodoka. Cya gihe ntago ari wowe uremererwa, haremererwa imodoka igutwaranye n'imizigo yawe. Umwuka rero nawe wera nshobora kuwugereranya n'iyo modoka igutwarirwa gutwarana n'umuzigo. Iyo ufite umwuka wera hari ibintu utikorera. Reka nkubwire, umuntu aba mu buzima bwo guhangayika, ariko wamwitegereza ukavuga ngo ni ukubera iki adasa n'ibibazo bye, kuki adasa n'ubupfubyi, kuki adasa n'ubupfakazi, kuki adasa n'ubushomeri, haleluya, kuki adasa n'ubuzima bubi, kuki adasa n'ukuntu apfusha buri munsi, kuki atari gusa n'ukuntu nta mwana afite, kuki adasa n'urugo rubi, kuki adasa n'amagambo bamuvuga, kuki adasa n'urugamba ariho, kuki adasa gute se? Uzi impamvu tudasa n'ibyo turimo? Uzi impamvu tudasa n'ibibazo? Uzi impamvu tudasa n'ibyago? Uzi impamvu tudasa n'amakuba? Ubundi abantu babagira ngo nimba uri mu bihe byo kurira ko kurire, urire amaso atukure. No, iyo ufite umwuka wera ntabwo ariko bigenda, ahubwo uraseka. Niho umwuka rero ufitiye ubushobozi. Nimba wa ugezeje imyaka 40, nta musore urakubaza izina, babagira ngo ugende warakunjamye, urakunjamye iminkanyari igeze no ku mazuru. Iyo ufite umwuka wera ntabwo ari uko bimeze, ugenda we n'abana batoye, bamwe bitwa ngo ni ba mwana kenza, ubu ubona batakurusha.
confidence kubera uwo mwuka wera iyo umuntu ariko mu rugamba rw'inzara babagira ngo ase n'inzara ugende uhombane ube impombane ego n'umuntu abone ko ushonje umuntu wese abikubonemo oya nago ariko bigena iyo ubitse uwo mwuka wera umera nk'uhazi ubu hari abantu baba bumva nabaho nk'umugore utagira umugabo nyine umashene nta mugabo agira hajya abaho nk'utamufite barakubeshye kubera umwuka wera afite njyewe mbaho nk'umufite urumva kandi burya nahari kubera umwuka wera ugomba kubaho nk'aho adahari ngendere mu byo mumvuga ngende mponge ngendere mu magambo yanyu ngende nume numirwe ngendere mu mazimwe yanyu ngende se nabi ntibishoboka uwo mwuka se wanyemere ntago umwuka wanyemerera umwuka iwo ufite upeza umubabaro upeza gahinda upeza intimba upeza ubuze niwe wiganza kuko ufite imbaraga ufite ubushobozi n'ububasha burya ni nayo mpamvu hari abantu batureba bakavuga ngo hehe aravuga mu minsi ishize narabwirizaga uko umuntu aravuze ni ukwiha amahoro ntago tuyiha ahubwo arahari kandi ni stoke y'amahoro kubera uwo mwuka uri muri twebwe sinababwiye se ko kwizera no kwiyemera bijya gusa iyo ufite uwo mwuka rero niwe ugukontorora ntago ushobora kukwemerera kubabara ugeze mu bihe byo kubabara uguha guseka ntago ukwemerera kubura ibitotsi uguha gusinzira ntago ukwemerera kwiheba uguha guseka nkaburiye ikintu cyatuma ntaseka reka nkubwire nta muntu ubaho wo muri iyi si naho waba ufite ubugome ufite ikarita y'ubugome ufite na diplome yabwo ntago ushobora kumbabaza ngo ntere intimba ngo ubone ko byakunze kuko uwo mwuka wera urapeza ufite ubushobozi iyo haje umubabaro urawupeza ukawirukana haza agahinda mbese hahandi nyine usigara wimereye nka mama Charlene uri free ubohotse wishimye uguwe neza uryama ukizigura n'uwo mwuka wera ufite umumaro wo kugira ugomba rero kugira umuntu ufite umwuka wera ntabwo abaho mu buzima bw'amayobera ntubona byo bibazo mwirirwa mubaza mbese mukozi wima iki ni icyaha cyangwa si icyaha ese mukozi wima ko byagenze gutya hanyuma bigahita bigenda gutya hanyuma mbigenze gute ntago nkubushije kubimbwira kubera ko umwana ntago yuzura ingobyi ako kanya uko umwana avutse agenda akura ariko uhirimbanire kugira uyu mwuka nugira umwuka wera hari inama utazaka nugira umwuka wera hari umusada utazasaba nugira umwuka wera hari abantu utazagora hari abantu utazarushya uzibera umunyamahoro kubera iki uwo mwuka azatuyobora mu kuri kose ko kutuyobora ntago rero waba mu buzima bw'amayobera kandi ufite umwuka wera mureke mbabwire Yesu yavuze iki ngo uwo mwuka wera naza ngo azenda ku bya data hanyuma ababwire ngo kandi azabamenyesha nibyenda kubaho haleluya umva umumaro wo kugira uyu mwuka wera nk'ubu hari abantu bajya bavuga ngo mama Charlene urugamba rwa ruzarangira gute mama Charlene ubu se koko ngaho tubwire amaherezo yawe nayaye mushobora kutamenya amaherezo yanjye ariko nge ndayazi nta nayo mbabwiye ariko muzayabona ubu si byawe koko n'umugabo bizarangira gute koko buriya se koko yibabawe ngewe rero koko uwo mwuka azababwira ibyenda kuba kandi azabenda azajya yenda no kubya data hanyuma bazanire azababwira ibyenda kuba muzajya mugera mu bibazo mwabimenye muzajya mugera mu bikomeye mwabimenye burya ni nayo mpamvu hari abantu batubona mu bibazo batarazimye ntazongera kuvuga ariko kuko hari ibya data tubitse tugakomeza kwaka ntituzime ahubwo tukaka kuruta uko twakaga dukakomeza kuvuga ijambo aho kugira ngo rikame ahubwo rikikuba inshuro nyinshi ni ukubera uyu mwuka si ubuhanga buba muri twe ntabwo ari ububingwa ntabwo ari kavukire ntabwo ari ibyo baturaze ntabwo ari ibyo badutongereye ni imbaraga z'uyu mwuka uri muri twe ukwiye kuwugira yego hari ibibazo nyambasubiza kugira ngo nice iperereza ryanyu ariko buryo ukuri kose ndakwicaranye kandi ndakuzi ntabwo nabanze uko byatangiye ngo nzayoberwe uko bizarangira
ibintu byose nicayemo ndabizi niyo mpamva amagambo yanyu atajya ncogoza cyangwa ngo aci intege nawe rero ufite umwuka wera hari ibintu bidakwiye kugucogoza nise umuntu koko umuntu bamuvuga ijambo akaba yabivuyemo bamuvuga irindi akaba yabivuyemo ariko nagira ngo nkubwire ngo ufite uyu mwuka wera hari amagambo urenga hari ibibazo urenga hari inzangano urenga hari ababisha bawurenga hari ibikorwa urenga uyu mwuka ni ingirakamaro ukwiye kuwugira uwubitse ku giti cyawe Ikindi iyo ufite uyu mwuka wera uwo ufite ugukoreramo kujya mu ijuru birakorohera kuko uyu mwuka niwuguha support uguha support ugutera imbaraga uragusunika yego wagera ahantu haterera ukaguha imbaraga zo guterera wagera ahantu hanyerera uyu mwuka wera niwuguha gufata kugenda ufata feri kujya ngo utikubita hasi mu byondo wagera mu bibazo niwukwigisha ukuntu uri bubikemure wagera mu biteye ubwoba niwukumara ubwoba wagera mu nzira ebyiri niwo kwereka ahantu ugomba guhita unyura kandi hatari ikibazo mureke mbabwire ndi umuhamya wo guhamiriza uyu mwuka wera kuva n'abana n'umwuka wera ntago ndayobana rimwe niyo mpamvu mubona aho kugira ngo ndangire mba ndi gutangira aho kugira ngo nzime mba ndi kwaka aho kugira ngo mpfe nibwo mbaho impamvu nta yindi banga ntarindi n'uyu mwuka wera uri muri nge umwuka wera uragutwara Burya umwuka wera uragutwara umwuka wera uragutwara ugasigara utwitwarira yee umwuka wera uragutwara hanyuma kamera mbese ukagufata gutyo wowe ukaba nkavura ukajya kwikatishiriza niyo mpamvu ari ahantu umwuka wera ugukatisha bakavuga ngo uri ikigoryi ujye ubihorera wikomereze ukongera ukagukatisha hanyuma aho bakubona aho bagomba kukubona ntabwo ariho babifuza kujya burya abantu babumva hari aho bagutereka abantu bumva hari aho bagutereka bumva hari aho baguhagarika bumva hari ubuzima kwe kubamo burangya mbireba ukuntu mungirira impuhwe uracyari mutoma amasharirene hoya ntugomba kwibana imyaka yawe ni mikeya ntushobora kugira imbabazi zirutize umwuka wera mfitiye kuko umwuka wera niwo ntwara hari iyo vuga uti duparika ahangaha iyo umwuka rero ukubwiye ngo duparike ntushobora kwatsa ngo bikundi kuko Hallelujah kuko ni wowe wagiserera ni wowe ufite umuriro ni wowe ufite regrage zose ni wowe ufite ahantu hose yego ni wowe uguhagarika ni wowe ukuyobora ntabwo ushobora kwatsa kandi waparitse nkwifurije umwuka wera ujye umenya impamvu rero ujya mu byo ushaka byose ukiyobora nuko udahari bya bintu byanyu mwirirwa mwigira nuko uwo mwuka udahari iyo wamaze kugufata ukaba nkavura niwe usigara kukontorora niwe ugukontorora akakwigisha kwambara niwe ugukontorora akakwigisha kuvuga niwe ugukontorora akakwigisha kurwana aragukontorora akakwigisha ubuzima ugomba kubamo niyo mpamvu mubona tutigenga umuntu ufite umwuka wera burya hari byinshi uzamwigiraho hari n'igihe umuntu akubwira ngo banza baranakuroze njye hari abantu bagiye bambwira ngo ndaroze ngo kubera ko ntashatse undi mugabo ntabwo njyewe ndoze ndi muzima hanze aratsinariye ahubwo uyu mwuka haleluya uyu mwuka kubera ko ufashe vora yanjye wahise uhagarara umpagarikira handi kandi buriya sinakigobotora reka mbabwire uzi ko umwuka wera ugira imbaraga nk'iz'urupfu Mwuka wera nabonye ibintu bigira imbaraga muri iyi si urupfu rugira imbaraga ikindi cyakabiri nabonye kigira imbaraga ni umwuka wera kubera iki urupfu rugutwara ubishaka utanabishaka burya umwuka wera ugira imbaraga zo kugukoreramo ugira imbaraga zo kugukoresha ugira imbaraga zo kukuvugisha ugira imbaraga n'ubushobozi ubwo ari bwo bwose kandi nta muntu ujya unanira umwuka wera ubaho burya ujya wigira akagarara wigira uwahatara uti njye sinakizwa ni uko utaracakirana nawe bira bintu by'abarokore nge sinabijyamo icecekere nuko utarakacirana n'umwuka umwuka wera ugira ipingu wokabyarawe riruti rya polisi umwuka wera ugira panda gare ziruta za zindi za polisi buretse mu minsi mike yari genza bereka nzabigisha panda gare z'umwuka panda gare umwuka wera ushobora kugupakiza panda gare utaninjira mu rusengero na rimwe najya kukubona nkabona uraje ari umwuka ukuzanye gusa umwuka wera ugira na gereza umwuka wera ugira n'ibitaro ushobora kukurwarizamo
umwuka wera umwuka wera ufite ubushobozi naho waba upimiro ibiro bingahe naho wabungana gute naho waba warizanga niki umwuka wera ushobora kukugira umuswa kandi warize kimwe nuko umwuka wera ashobora kukugira umuhanga kandi utarize urero gira umwuka wera ndimo ndasoza nagira ngo mbabwire ngo ni nacyo kintu gikomeye shitana ajya gushobora abantu yabanje kubambura umwuka wera ushatse ko imodoka itagenda uyimesanse na mazutu ushatse ko telefoni itongera gukora uyikuramo batiri ukayima umuriro ukayikuramo simukadi hari abakristo bameze nk'amatelefoni atagira simukadi hari abakozi b'imana bameze nk'amatelefoni atagira batiri Burya iyo uri kuvuga uri kwigisha mukozi w'ima uri guhanura uvuga mu ndimi umuntu ufite umwuka wera ashobora kukumenya kuri telefoni itagira simukadi yamenya kuri telefoni itagira batiri cyangwa akamenya ko ari telefoni irimo batiri itagira umuriro shitana ajya gushobora abantu shitana ajya gushubasha abakozi b'imana shitana ajya gushobora abagabo shitana ajya kubasha abagore shitana ajya gushobora abakobwa shitana ajya kubasha itorero nta kindi yari kuri shoboze yarabanjaza imyo mwuka wera yego yarabanjaza imyo mwuka wera abambura n'icyaka cyo kuwushaka aragenda butesha agaciro Burya harya niho yadushoboreye kandi mu rwego rwo kumwigobotora ni uguhirimbanira uyu mwuka tukongera tukawushaka kuruta uko dushaka inote tugashaka uyu mwuka kuruta uko dushaka abafiyansi kurusha uko dushaka inkwano kurusha uko dushaka amajyambere kurusha uko dushaka ibibanza kurusha uko dushaka kuva mu bukode kurusha uko dushaka akazi muze dushaka uyu mwuka wera nutagira umwuka wera ntuzakizwa nutagira umwuka wera ntuzabana n'Imana nutagira uyu oya si nkubwiye umwuka wera wo kuvuga mu ndimi nta nubwo nkubwiye umwuka wera wo kubwiriza ntago ari uwo mwuka wera nkubwiye ni umwuka wera ugushoboza kunesha ugushoboza gutsinda ni umwuka wera ukuyobora mu kuri kose kuko nutawugira ntago uzabaho muri 2020 nta n'intambwe imwe uzatera uhereye nonaha hindura isengesho imbere wasenge usaba ibitagira umumaro ngo usengera ibintu bitagira umumaro nabyo warabisengeye ntiwabibona nibyo wabonye biguca mu myanya y'intoki tangira wige gusaba umwuka wera tangira ubwira Imana uti ndi umutindi bwira Imana uti ndi umukene reka mbabwire icyiciro cy'ubutindi cyavuyeho ariko mu buryo bw'umwuka hari abatindi bo kubabarirwa kuko niko ijambo ry'Imana rivuga iyo uri ufite umwuka wera uba uri umushoramari ukomeye Mureke mbabwire ushobora kubaho nta nijana ufite ariko ufite umwuka wera ubu uri umushoramari uteye ubwoba ushobora kuba warize make ariko ufite umwuka wera ubu uri umuhanga ubu uri umunyabwenge kuko nta muntu wuzura umwuka wera uba umuswa nta muntu wuzura umwuka wera uba injiji nta muntu wuzura umwuka wera urindagira ntago bishoboka babaswa mubona dufite bamwe mwita injiji ba bantu barindagiye nta mwuka wera bafite nkwifurije kugira uyu mwuka wera ushobora kubaho warabuze epfo na ruguru ariko wibitseho umwuka wera kubera iki umwuka wera ni isumaku sifa kwa Mungu ni mwuba no kuntu muvuga ngo murankunda nuko uyu mwuka undiho uyu mwuka utandimo nta namwiriwe mwampa nta umva nta nimitwe y'inkoki mwampereza ngo munsuhuze mama shene turagukunda turagukurikirana kandi koko murankurikirana mba nabibonye nta kindi mu nkundira n'uyu mwuka wera ntago mukundisha ati nambaye ntago mukunda uburebure bwanje nta nubwo ari ubunini bwanje oya ni umwuka wera uri muri nge niwe mukunda uyu mwuka undimo niyo mva abana bato bambwira ngo wambereye umubyeyi mama Sharire hanyuma aba abakecuru batinyemerera uze ube mu bana banjye ugasanga buri wese arifuza yuko twamenyana tukabishuti n'ukubera imbaraga z'umwuka wera iyo ntagira umwuka wera rero mureke mbabwire mba ndikwirirwa niyenza ku bantu mba ndikwiyenza ku bantu iyo ntagira umwuka wera mba ndirutuma ivu iyo ntagira umwuka wera mama nkubitira ubuntu ntambuka mu kampishyi n'imigeri ariko mwabonye ko nanjye nzi kwihagararaho kubera umwuka wera
niyo mushatse kumpabura no kunkanga mwabonye ko ntakangika ni imbaraga z'umwuka wera ni imbaraga z'umwuka wera uragutinyura ukumara ubwoba ukumara agahinda ukumara umubabaro kugira umwuka wera urakuganiriza umwuka wera kuba hafi naho abantu baba badahari umwuka wera urakuganiriza y'abantu bari kuguca intege umwuka wera kubwira ngo humura rata komera umwuka wera arakwagiserera bavuga ngo ceceka akakubwira ngo rata vuga bakavuga ngo ugiye gupfa akakubwira ngo rata uzabaho bakavuga ngo ugiye gukena umwuka uteratu uzakira bakavuga ngo ukozwe n'isoni umwuka ngo rata ntago zigukoze umwuka wera umwuka wera ni umujyanama ni inshuti yacu ya bugufi ni mwiza mbifurije amahirwe masa yo kugira umwuka wera twari turi ku ijambo rivuga umumaro wo kugira uyu mwuka Mane bahu mugisha n'ukuri kose mba numva ibyo ibintu byangiriye mu maro nabibwira inshuti zanjye mureke mbabwire iyo umuntu abonye akabari keza yifuza kukarangira mugenzi we iyo umugore abonye ahantu hari igitenge cyiza na baze nziza yifuza kujyana yo mugenzi we iyo umuntu abonye ahantu hari inkumi nziza none se byose ni mu bikora nyine ti hari ashaka hari abakobwa bakeye akabajyanayo nanjye hari inkuru nziza ngufitiye hari inkuru nziza ngufitiye ngo hari amasore abasore b'ababogari ugasanga bari kujya kwikatishayo ariko ngo ufitiye inkuru nziza nanjye hari ikintu ushaka kukurangira haleluya sifa kwa Mungu hari ikintu ushaka kukurangira uyu mwuka wera wambereye umuturanyi nabuze uwo duturana uturana nanjye uyu mwuka wera ugiye mu maraso ujya mu misokoro wambereye umujyanama yaranyoboye nabuze ahantu ntambuka yangiriye inama nageze mu binkomereye uyu mwuka wera yambereye umuhuza n'Imana uyu mwuka wera yameneye ku mabanga kandi yangiriye inama uyu mwuka wera niwe wanyigishije kurera abana batanu mu mujyi wa Kigali uyu mwuka wera niwe wanyigishije ukuntu ngomba kwibana muri iyi myaka icumi ntandavuye uyu mwuka wera niwe utuma ndya ibiryo by'umugisha bitarimo imyaku n'imivumo n'imikoshi n'imikasi uyu mwuka wera haleluya yarankarabije aranyesha aranyambika uyu mwuka wera yarandwaniriye urugamba uyu mwuka wera yabaye umujyanama wanjye ukomeye uyu mwuka wera namubonye nabuze abandi uyu mwuka wera yaraserutse ajya aserukira kantanga imbere niyo mpamvu ntajya mwara ngo nkorwe n'isoni nanjye ndamukurangiye n'ukuri kose nushaka aho guturiza ushobora guturiza mu mwuka wera nushaka aho gusohokera ushobora kuwusohokeramo uyu mwuka wera uragutembereza ukakwereka iby'igihugu cyo mu ijuru ukakubwira ibitarabaho bikaba bitaraza kandi wajya ukabibona uyu mwuka wera umwuka wera nshimiye Kirisitu watanze umwuka wera nshimiye Imana yaduhaye umwuka wera kandi uyu mwuka wera ufatiye runini isi uyu mwuka wera ufatiye runini igihugu cyacu burya buretse uzarebe ibisambo bijya bitoroka polisi bijya bifatwa n'umwuka wera abajura benshi polisi yari yarananiwe mwuka wera warabafashe dufite abantu bari abajura bibishaga imbunda bafashwe haleluya bafashwe n'izi mbaraga bashyira hasi imbunda bafata bibiliya dufite indaya kabuhariwe zari zara yogoje abagabo babandi ariko zicakirana n'uyu mwuka wera hanyuma uyu mwuka ufata izo ndaya babahamiko utanga mikoro babaye abaririmbyi bari gukora umurimo w'Imana uyu mwuka niwe wafashije abantu benshi muri rusange uyu mwuka utabaho ibisambo byari kuba byinshi uyu mwuka iyo utahaba indaya zari kwiyongera reka mbabwiye muravuga ngo divorce zirahari ibaze kuba zihari kandi uyu mwuka n'ubundi hari ingo uyu mwuka wahagazeho uzima gusenyuka kandi n'ubundi uyu mwuka hari ingo ugiye kujya wubatse uyu mwuka wera
uyu mwuka wera ufasha igihugu cyacu, uyu mwuka wera ufasha abana akazi, uyu mwuka wera ufasha abapilote gutwara indege, uyu mwuka utahari burya zahanuka, udahari impanuka ntimwazikira, udahari ubwato bwa kibira mu nyanja, uyu mwuka udahari muravuga ngo abana bari mu muhanda. Nagera ngo mbabwire ngo uyu mwuka w'Imana udahari, uyu mwuka wera, iyi mari Imana yashyize ku isi za marine za kiyongera, iyo uyu mwuka utahaba n'abana banjye bari kiyongera mu bo mufite, burya n'abana bawe bari kujya mu muhanda bigakunda, ariko uyu mwuka wera wakoze umurimo. Tugiye kubanza dushimira Imana yaduhaye umwuka wera, hanyuma ngiye kubasabira namwe uyu mwuka muwugire, abawufite muwukomereho, abatarawubona muwushake, abafite muke nimubone mwinshi muri sitokura cyuzuye. Mana y'amahoro, Imana ifite imbaraga ku buzima bwa buri wese, Imana yateguye ibikoresho byose isi tarabaho, Imana yemeye ko umuntu aza mu isi yaramaze kumugenera uko azabaho. Imana imenya abana bayo kuruta uko abantu batumenya, Imana iturera kuruta uko ababyeyi batureze, Imana itwigisha kuruta uko abantu batwigisha, Imana itugira inama kurusha uko abantu babikora. Aka kanya ndagushimye kubw'umwuka wera waduhaye stoke ubutunzi bukomeye ufite mu isi. Ndagushimye ko uyu mwuka ufashe igihugu, wadufatiye imiryango, wafashije inshuti zacu, udufashiriza abana, uyu mwuka udufasha mu ijambo mu rugendo rujya mu ijuru, kandi uyu mwuka nama babaza tujyana mu ijuru. Ndasenze ngo uyu mwuka wera ujye ku bantu bose bawushaka, kandi Imana uyu mwuka wera abantu bagutakiye Mana n'ubuzuzo umwuka, abantu bankurikiranye n'ubuzuzo z'imbaraga, kandi abantu bose bari kuwushaka nubagabire muri stokura cyahari. Ndasabira abantu kuzura imbaraga z'umwuka wera, kandi bakabugira bakawutunga, ukakorera muri bo kandi ukagendera muri bo. Turakwakuye umwuka. Ndagushimye Mana, izi imbaraga zawe z'umwuka wera nizigere ku bantu bawe, abantu babyutse ukoresheje uyu mwuka, ubuzuza umwuka ukoresheje umwuka wawe, ubayobora ukoresheje umwuka, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Umwuka wawe uza n'abaguye, umwuka wawe uhembura itorero, umwuka wawe ugere ku bagenzi bagisiyo, ukora imirimo mu gihugu cyacu, ukora umurimo mu bihugu by'abaturanyi, kandi ukora umurimo ku isi yose. Uguhindukirira umwumve, ugusaba umwuka w'umuhe, kandi ukurikiranye iki kiganiro, ndakwinginze ngo uwumwuzuze kugira ngo abantu barusheho gukomera no gukomeza. Cyubahiro n'ikibi cyawe ndagushimye ko bikoze, kandi ubyumvise mu izina rya Yesu Kristo, amena. Mbifurije amahirwe masa yo gutunga uyu mwuka hanyuma mukawugira. Nimero zanjye za telefone ni 0785426688. Imana y'amahoro ibahe umugisha, amena.